Zaburi nshya. Dushimiye Imana iduhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nitwa Rudasingwa Jean Claude, nkaba ndi umupasiteri ukorera umurimo w'Imana muri ADPR. Reka dusenge Imana hanyuma tuganire ijambo Imana yaduhaye kuri uyu munsi. Turagushimiye Mwami Imana yacu, izina ryawe niryubahwe kandi izina ryawe nyirihabwe icyubahiro, kuko uduhaye umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe, kuduhaye umwanya mwiza wo gutekereza ku bushake bwawe. Mwuka wera abane natwe, mwuka wera abane n'abakurikiye ijambo ryawe bose aho bari hose. Imitima yacu twese kangukire kwita ku kivugana natwe. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu umukiza wacu, amen. Uyu munsi turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice cyaho cya gatandatu, turasoma n'umurongo wa 22. Aravuga ngo, ariko noneho ubwo mwabatuwe mu byaha mukabimbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu n'ubugingo buhoraho, amen. Uyu mwanya tujye kuganira ijambo rivuga ngo imbaraga zo kwezwa. Iri ni ijambo Pawulo yandikiye Abaroma, ni ijambo ririmo ubutunzi bukomeye cyane. Asobanura yuko kera twari imbata z'ibyaha, tinone ariko mwarabatuwe mwabaye imbata z'Imana. Ubwo mwabaye imbata z'Imana rero mwifitiye imbuto zanyu. Aha niho nshaka ko dutinda. Mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu n'ubugingo buhoraho. Imbuto z'abakijijwe. Iyo tuvuze iri jambo imbuto z'abakijijwe, abantu benshi bahita bumva ijambo rimenyerewe ryerekeranye n'imbuto, imbuto z'umwuka ziri mu Bagalatiya igice cya gatanu ku murongo wa 22. Hari imbuto z'umwuka 9. Hakongera kumvikana kandi irindi jambo riri mu Befeso igice cya gatanu murongo wa 9, havuga imbuto z'umucyo. Imbuto z'umucyo nazo za Pawulo yarazivuzeho uko ari eshatu. Avuga ko ari ingeso nziza zose, avuga ko ari gukiranuka, avuga n'ukuri. Kandi yusomye muri Yakobo igice cya gatatu murongo wa 18, usanga hari irindi jambo rivuga ngo imbuto zo gukiranuka. Akavuga ngo imbuto zo gukiranuka zibibwa mu mahoro n'abahesha abandi amahoro. Murumva zigarutsemo imbuto z'umwuka, imbuto z'umucyo, imbuto zo gukiranuka. Noneho hano dusomye rero hagaragaje imbuto zanyu arizo kwezwa. Noneho kwezwa bihindutse imbuto z'abakijijwe, bihindutse imbuto z'abantu bamenye Imana. Nizo mbaraga rero nshaka ngo tuganire muri uyu mwanya, mbabwire umusaruro uva mu kwezwa, uva mu kubana n'Imana. Ndababwira amagambo ageze kuri 4 azanwa no kwezwa, azanwa no kubana n'Imana. Tusobanukirwe ko kwezwa bingana no kwanga gukora icyaha. Iyo wanze gukora icyaha uba uri mu buzima bwo kwezwa. Iyo kandi wakoze icyaha ukagisabira imbabazi, nabwo uba uri mu buzima bwo kwezwa. No gukora icyaha ukamenya ko wagikoze kandi ukamenya ko Imana yakikubabarira, uba uri mu buzima bwo kubana n'Imana. Niyo wanze gukora icyaha ukanga gukora icyaha, ukakibona kije imbere yawe ugahitamo, kuko imbere yacu Imana yashyize inzira ebyiri: kwemera gukora icyaha no kwanga gukora icyaha. Iyo wanze gukora icyaha rero nabwo uba uri mu buzima bwo kwezwa. Ari byo ahangaha Pawulo yavuze ati ubwo mwabaye imbata z'Imana, uvuga ngo ubwo mwabaye abantu batagikora ibyaha mukaba muri mu buzima bwo kwanga gukora icyaha, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa. Kandi ati amaherezo yanyu n'ubugingo buhoraho. Nuvuga ngo byonyine ahangaha bahita bisobanuka ko abantu bafite gahunda yo kudakora ibyaha
bafite gahunda yo kubana n'Imana, bafite gahunda yo kubahisha Imana, iherezo ryabo ari ubugingo buhoraho. Urugero rwa mbere nshaka kubaha ni imibereho ya Danieli na bagenzi be. Muri Danieli igice cya mbere yusomye umurongo waho wa munani, haravuga ngo maze Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga. Nicyo cyatumye yinginga umutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Mwumvira ijambo atiyanduza. We yashoboraga kwiyanduza, ariko yanashoboraga kutiyanduza. Kubera iki? Hari igerero yagenewe, hari ibyo yari yemerewe byo kurya, kandi ni umwami wari wabitegetse. Umwami yari yabategetse igerero risobanutse riturutse ku meza ye, riturutse ku meza y'ibwami. Ariko Danieli aza kumenya ko ibyo biryo byaterekeshejwe ibigirwamana, aza kumenya yuko hari umucuri i Babuloni utarimo uhura n'umuco w'iwabo i Buyuda. Aravuga ati rero nubwo ushinzwe kutugaburira, ariko ndakwinginze, hari ikintu nagambiriye mu mutima wanjye, nagambiriye kutaziyanduza. None ndumva wadufasha ibira biryo ntitubirye, none twe ukatwiyera ibishyimbo n'amazi. Nuko Danieli ahera kwabwira na Mishayeli na Azariya, ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10 baduhe ibishyimbo aba ari byo turya n'amazi yo kunywa, uzabone gusuzuma mu maso hacu naho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami, uko uzabibona azaba ari kuzagenza abagaragu bawe. Ngiryo ijambo Danieli yaravuze, aramubwira ati utugerageze iminsi 10 urebe, ubundi uzaza dupime urebe mu maso hacu. Ikintu cya mbere rero nshatse kubabwira, iyo wagambiriye kuba mu buzima bwo kwezwa bw'abakristo, ugira ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana nta handi hantu buva. Isura kuba ufite ubwiza bw'Imana, ukurebye akakubona kw'Imana, ukurebye akabona atari wowe usanzwe, ahubwo akabona mu maso hawe, imiterere yawe, imikorere yawe akayibona mu Imana. Aravuga ati twebwe dufite gahunda yo kutiyanduza. Kubera uwo mugambi rero wo kutiyanduza Danieli yagize na bagenzi be, hari cyavuyemo, havuyemo ubwiza bw'Imana. Kwezwa kudakora icyaha bizazana ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe, uzaba ufite ubwiza bw'Imana. Noneho uwo mugabo abyumvise atyo yemera kubagerageza iyo minsi 10. Iminsi 10 ishize asanga mu maso habo ari heza kandi habyibushye kuruta abandi basore bose baryaga ibyo kurya by'umwami. Ngo nuko igisonga kibakura kuri bya byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, akajya abaha ibishyimbo. Nuvuga ngo we yararebye abonye iminsi 10 araza arabapima. Ubwo ntibaragera imbere y'umwami, araza arabapima kugira ngo umwami nabareba ubwe azabone bameze neza. Ati reka turebe abarya ibyo kurya by'umwami na Danieli na bagenzi be, Hananiya, Mishayeli na Azariya bagambiriye kwirira ibishyimbo n'amazi, reka tubazane mbapime. Abarebye ngo abona mu maso haba Danieli ari heza cyane kurusha aba basore bandi baryaga ibyo kurya by'umwami. Impamvu bagize mu maso heza ni iyihe? Niriya iyo nabasobanuriye mbere, isobanura yuko bagambiriye kutiyanduza. Iyo wagambiriye kutiyanduza, Imana iragushyigikira. Iyo wagambiriye kutiyanduza, Imana iguhagararaho. Iyo wagambiriye gukiranuka, Imana irakurwanirira kandi Imana ikagutsindira. Icyo ni ikintu cyagaragaye, kandi iyi Imana yabanye na Danieli niyo Mana dukorera, niyo Mana yabana nawe, niyo Mana yabana nanjye, niyo Mana yabana
nawe mu kibazo ufite icyari cyo cyose nugambirira guhesha Imana icyubahiro Imana izabana nawe nugambirira guhesha Imana icyubahiro Imana izagushyigikira ubwiza bw'Imana buzakuzaho ntabwo uzabyibushikwa nuko hari ibintu bihenze aho uzabyibushikwa nuko hariye ibyo ugomba kurya uzabyibushikwa nuko utibye aho kurya ibyo wibye ry'ibyo wakoreye utibye ibyo bintu wakoreye utibye nubwo byaba bike bizajya mu mugisha w'Imana hanyuma mubeho ubeho neza n'abana bawe n'umugore wawe ubeho neza ubasha gukemura ibibazo ushoboye ariko ufite umugisha w'Imana ubwo bwiza bw'Imana buva hehe buva mu kwiyemeza kudakora icyaha mu yandi magambo buva mu kwezwa icya kabiri havu bwenge kwezwa bitanga ubwenge bw'Imana ubwenge Imana itanga kuba uri umuntu uri mu bambere ufite success ufite gutsinda mu buzima bwawe mu yo usomye ibyabaye kuri aba bagabo haravuga ngo nuko iyo minsi aho ni muri Daniel gice cya mbere umurongo wa 18 abafite bibiliya hafi murebe iryo jambo ngo nuko iyo minsi yo kubazana yategetswe n'umwami Nebukadinezari ishize umutware w'inkone ajya kuba mumurikira ngo bahageze umwamaganira nabo ariko mu bandi bose ntihabonetse ubwenge ntihabonetse uhwanye na Danieli na Hananiya na Mishayeli na Azariya nicyo cyatumye abagira abakozi be mu ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yabazaga yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cye cyose inkubwe icumi niwo kuvuga ngo inshuro icumi murongo wa 21 ukavuga ngo nuko Danieli agumaho ageza ku mwaka wa mbere w'umwami kuro ari ku ngoma ibisobanuro by'iri jambo ni ibihe ubwenge Imana itanga ibuhaye abantu biyemeje kuyubaha urumva igihe Danieli n'abagenzi be bari mu kizami umwami arimo ababaza baganira iby'ubwenge no kumenya iyo yageraga kuri ba Danieli akagera kuri Hananiya akagera kuri Mishayeli na Azariya uko ari bane ijambo yabazaga uko basubizaga nuko babasore bandi basubizaga ngo umwami yaragereranije asanga abo basore bubashimana aba basore bari mu nzira yo kwezwa n'abandi yasangaga aba batanyeri babarusha inshuro icumi no kuvuga ngo niba Danieli yari afite amanota icumi ubwo urumva Danieli afite cumi na rimwe umukurikiye afite rimwe yabarushaga inshuro uko by'inshuro icumi yarabarushaga cyane kandi nta handi ubwo bwenge buri kuva ahubwo n'Imana yabubahaye niba rero ushaka kugira ubwenge Imana itanga menya ko ubwenge Imana itanga wowe unkurikiye muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana inzira yabwo ni ukubaha Imana inzira yabwo ni ukwezwa ni inzira yo kubona ubwenge ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge noneho kuva mu byaha niko kujijuka hari abantu ureba mu mibereho yabo ugasanga barimo barfite ibintu byose bakoze kwabona biri mu bwenge bw'Imana imyitwarire yabo ukabona iri mu bwenge bw'Imana ibyo bakoze byose bikagenda neza nta kindi no kubera icyakoretse mbere cy'uko umuntu yiyemeje kubaha Imana yiyemeje gukorera Imana yiyemeje kubaha Imana hanyuma ubwo bwenge Imana igahita ibuzana ikabushyira muri we ikabushyira mu mvugo ye ikabushyira mu mikorere ye ntiwibaza impamvu ushobora gusanga abantu mu bana babumva ari we wabaganiriza babumva ari wowe wafata ijambo babumva bategereje igitekerezo watanga ku kibazo icyo ari cyo cyose ni ukubera iki bakubonye mu imvugo ikwiriye abana b'Imana bakubonye mu bwenge bw'Imana kwezwa rero ni inzira Imana inyuramo igahita igusiga ubwenge bwayo ikindi kwezwa bitanga imibereho
kubera inzira yo kwezwa kwabo. Cyo ni jambo rya gatatu. Kubera kwezwa kwabo, kubera kwanga gukora icyaha, umwami yahise abaha akazi. Abantu benshi muri iyi minsi bahangayikishijwe n'imibereho. Tuzabaho dute? Tuzarya gute? Tuzakura hehe akazi? Nagero ngo barangira ahantu hari akazi. Akazi ni mugashakire mu bunyangamugayo. Shakira akazi mu kwirinda icyaha. Shakira akazi mu gukiranuka. Kubera ko hari n'abantu babonye akazi ariko bakavaho bitewe n'uko batarinze ubwera bwabo, kuko batarinze ibyo basabwe gukora, kuko batabaye maso. Noneho ukabona wageze mu kazi ukagira ngo uzakagumamo nudakora ibigendanye nako kazi, ukagira ngo uzakomeza ukora kandi Imana itarimo igushyigikira kubera yuko wavanzemo n'ibyaha. Ariko umuntu azabona akazi bitewe n'iki? Bitewe n'ubwenge Imana yatanze, bitewe n'igikundiro Imana yaguhaye, bivanye n'uko ako kazi waruga kwiriye ariko we n'abandi bagakwiriye. Ntabwo ari ukuvuga ko ari wowe wenyine wizi, ntabwo ari ukuvuga ko ari wowe wenyine washobora ibyo uri gukora, hari n'abandi babishobora. Bivuze iki rero? Bivuze ko impamvu wabonye ako kazi hari umugisha Imana yabiguhaye. Nurangara kuri iyo Mana rero yaguhaye ako kazi, ushobora gushiduka utarikiri kugakora, kandi ari ukubera wirangayeho, wataye umurongo wo kwezwa. Akazi imibereho, gushaka icyo itunga umuryango wawe, gushaka uko wakemura ibibazo ufite bikugarije. Inzira y'ubunyangamugayo ni inzira ikomeye cyane, ishobora gutuma utinda muri institution ukoramo, utinda muri ministeri ukoramo, utinda mu kigo ukoramo, utinda mu itorero ukoramo. Ubunyangamugayo, ubunyangamugayo ni ijambo rituruka ku bantu bezwa, ni ijambo rituruka ku bantu babana n'Imana, bikazaguhesha imibereho, bikazaguhesha akazi. Hari umuntu umwe warushaka guha abana akazi, arangije aravuga ati rwose mundebere akazi, abantu naha akazi. Abandi baramubwiye bati se uzakura hehe umuntu waha akazi? Nabati rwose mugende mundebere abakristo, mugende mundebere abantu batiba, mugende basi niba ni munamabura muzashakire abiba make. None urwo rugero yavuje biratubabaza cyane, ati muzandebere rwose umuntu wiba make aze muhakazi. None uwo yaratumye nawe yari umukristo, bati reka ngende nge kumugushakira. Ntabwo yavuze ati nta wubaho, ntabwo yavuze ati nta mukristo nabona wiba make, ahubwo yaravuze ati nta mukubonera. Ntiyahise avuga ati dore nta mukristo wiba make yubaho, oya yavuze ati nta mukubonera. Undi nawe araseka ayoberwa igituma seka ati uzamumbonera, umukristo wiba make uzamumbonera. Ati nzamukubonera, tigenda rero uzamunzanire. Noneho aramuzana, ariko bari babiyisiranyeho, aramuza ati dore n'uyu. Ati none se uyu niwe wujuje za condition bya bindi nagusaba? Ati n'uyu nguyu. Ati n'uyu. Okay, noneho amuha akazi. Noneho ariko impamvu urumva yamuhaye akazi, ntabwo yari yujuje ibyo asaba, ahubwo nuwavuga ati uwujuje ibyo nsaba sinzi ko namubona. None undi nawe ati nanjye nshobora kutamubona, reka nzakuzanire wenda utabya uwangiza bikeya, uwangiza byinshi, wenda uyu we ntiyakwiba byinshi, yakwiba bikeya. Najya ngo ngandirije ijambo ku bakristo baneze amatwi bamenye ijambo ry'Imana. Ufite ubuhe buhamya ahuba? Ufite ubuhamya bw'uko utakwiba, cyangwa ufite ubuhamya bw'uko wakwiba biki? Ese ufite ubuhamya abantu mubana bakuzi neza kudakubagana, udakorakora, udakora ibyaha, ubatumye umuntu wabakurangira akazi nk'umuntu w'inyangamugayo ibana no kwezwa, bakaba ati umuntu udakora icyaha niwe dushaka guha akazi? Umuntu utiba ntago dushaka guha akazi uwiba biki? Ahubwo duha akazi utiba na dukeye. Ni icumi utaryiba, utatwara n'ikaramu y'abandi, ufite ubunyangamugayo bwuzuye. Niyo mpamvu ushaka kubabwira bene data, ubunyangamugayo bwuzuye buzaguhesha imibereho irambye, buzaguhesha imibereho ifite imbaraga mu Mana. Naho uzakora, uzakora ufite umutima utuje, ufite imbaraga Imana itanga. Kwezwa, kubana n'Imana, kwanga gukora icyaha bizaguhesha akazi. Hanyuma icya kane nacyo nshaka kubasobanurira, ubunyangamugayo no kwezwa birema
amashimwe. Ahantu abantu muzasanga bafite amashimwe, muzasanga bafite umunezero, n'abantu badakora ibyaha, n'abantu babana n'Imana mu buryo Imana yabagiriye neza, bagashyikira kwezwa. Iyo umuntu yashyikiriye kwezwa, aba yashyikiriye gukiranuka. Iyo umuntu akiriye gukiranuka, arishima, aratinyuka, avuga Imana. Bibiliya iravuga ngo abakiranutsi bashira ubwoba nk'intare, ariko abanyabyaha bo bahunga ari ntawe ubirukankanye. Reka mbahe urugero rw'umuntu Imana yaremeye ishimwe biturutse mu kwezwa, hanyuma mbahe inzira kwezwa guturukamo, dusenga Imana. Murebe abafite ibibiliya cyangwa abandika, mwandike umurongo umwe w'igitabo cya kabiri cy'abami igice cya gatanu, dusome duhereye kuri uyu murongo wa mbere. Haravuga ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro, kuko ari we Uwiteka yeshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, kandi ariko yari umubembe. Iri jambo nararisomye ririmo ibintu bikomeye cyane. Nimwumve uyu mugabo ibintu byamurangaga. Icyambere ni umugaba w'ingabo, urumva afite icyubahiro, afite titre ikomeye cyane, ni umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya. Icya kabiri, yari umutoni kuri shebuja, ni ukuvuga yari umutoni, yari inshuti magara. Iyo bavuze ngo umuntu ni umutoni w'umuntu, aba ari wagisha inama, niwe abayizera, niwe abaza ikintu cyose agiye gukora abazu. Yari umutoni kuri shebuja, ni ukuvuga ngo yari umutoni w'umwami. Iyo ni iyindi titre ikomeye cyane. Ikindi, yari umunyacyubahiro, yari afite icyubahiro. Ahantu hose yanyuraga baramwubahaga, ahantu hose yanyuraga baramurebaga bati Namani araje, mumwubahe. Abamupfukamira bakamupfukamira bose. Ikindi nacyo gikomeye cyane, none ngo Uwiteka yaramukoreshaga, ngo niwe Uwiteka yajyaga ahesha Abasiriya kunesha. Buriya hari abantu nko mu kigo cyangwa mu ahantu runaka abantu baba bakorana ari benshi, hari aho bagera bati uriya abariwe mu biha niwe ubishobora. Bivuze rero ngo Namani nawe mu rugamba, iyo yabaga ari mu rugamba ahantu ari baratsindaga, ni ukuvuga ngo Uwiteka yajyaga mu intsinzi. Noneho murebe n'ikindi, ngo yari n'umunyamaboko, yari umugabo w'umunyamaboko, ni ukuvuga yari afite imbaraga. Hanyuma ikindi, yari n'intwari, yari intwari, ntabwo yajya agatsindwa, yari intwari. Hanyuma igisoza kikatuma ugira ubwoba ngo yari n'umubembe. Murumva ibyo bintu bibanza, murebe nako gaheruka, yari umubembe. Ubwo nuvuga ngo yari afite ahantu atsinda, yari afite ahantu yubashywe, ariko yari afite n'akandi kantu kamumanura yareba indwara ye. Nubwo mfite icyubahiro, nubwo abantu banyubaha, nubwo Imana idukorana, nubwo ndi umunyamaboko, nubwo umwami ankunda, nubwo ndi umutoni we, nubwo ndi umugaba w'ingabo, ariko mfite n'ikindi kibazo, mfite ikibazo. Twaganire barambwiye bati Imana buriya igikuzamura, ikaguha icyubahiro, ikaguha amafaranga, ikaguha saleri, ariko ikagusigira kandi kantu gatuma uhora usenga, ikagusigira kandi kantu kagucisha bugufi gatuma uzakenera Imana. Urumva yari umubembe. Hanyuma ikintu nshatse kubabwira aha ni iki, yari afite mu rugo iwe umwana w'umukobwa w'umunyagano banyaze muri Isirayeli. Uwo mwana niwe inzira yo gukira kwe yanyuzemo. Nuvuga ngo inzira yo gukira kwa Namani yanyuze mu muntu yagiriye nabi. Hano hari isomo rikomeye rivuga yuko umuntu kugira ngo azakire, ashikire kwezwa, ni ukwemera kwakira ubutumwa. Iyo utakiriye ubutumwa buguhindura umwana w'Imana, ntushobora guhinduka, ahubwo ugomba kwemera ubutumwa aho bwaba buturutse hose, ukavuga uti ubu butumwa ni ubw'ukuri ndabwemeye. None umuja, tekereza ubutumwa bw'umuja buhagurutse umugaba w'ingabo, ahaguruka ajya gushaka wa umuti uyu mwana murangiye. Abwira rero nyirabuja ati databuja,
aramutse agiye iwacu muri Isirayeli yahabona umuhanuzi, uwo muhanuzi yamukiza biriya bibembe. Ntambana ati ibi ni ibiki ubuse, ibi birashoboka? Ariko umugore aramwemeza karamubwira ati rwose iyi ndwara iraturembeje, ufite icyubahiro ariko ibi bibembe kose jayo ahantu hose twakumva umuti wajyayo. Ntamba naremera ariko arayoba ajya gusaba uruhushya umwami wa muri Siriya. Umwami nawe muha ordre de domission amuyobora ku mwami wa Isirayeli. Ruvuga umwami nawe aganira n'undi mwami anamubwira ati nkoherereje uyu mugabo umunyiriza ibibembe. None umwami rero nawe wa Siriya yagira ngo umwami wa Isirayeli niwe wamukiza. Abonye urwandiko umwami ararakara ariko kusukunyendereza usebe urabona njye ibi nabishobora, ariko Elisa arabimenya ko kumutumaho ati umunyoherereza ze aramenya ko muri Isirayeli harimo umuhanuzi. Umuti wabaye uwuhe rero kujya muri Yorodani akajyamo karindwi. Ibintu atakekaga yasabwa, ibintu atakekaga yasabwa. Haravuga ati ibi ni ibiki? Ese uwo muntu unyohereje kuki ataje ngo asuhuze? Kuki ataje ngo atakambire Uwiteka iyo mana ye? Narangiza rembarembye ibiganza kuri ibi bibembe nkiri. Aha rero niho abantu bajye bashakira kwezwa mu nzira zabo. Ntushakire kwezwa mu nzira Imana ivuga yo kwemera icyaha wakoze, kukivuga uko kiri ukagisabira imbabazi ukakireka, aho niho hava kwezwa. Ntabwo ari mu nzira wowe utekereje, ntabwo ari kuvuga ngo aze barembarembye. Kurembarembya ni nko kuza muri VIP cyaha cyawe nikivuga uko kiri, ahubwo bavuge bati ntiyabishakaga byaramutunguye. Oya, byemere uko biri, usabe imbabazi icyaha kivuge Imana ikikubabarire. Abagaragu bamubera abagaragu beza. Ntushobora gukira utabonye umwuka wera ari wo mujyanama wacu. Umujyanama arakenewe kugira ngo akutsinde. Bibiliya iravuga ngo umwuka wera ni utsinda abisi akabemeza iby'icyaha. Abagaragu bamubera abagaragu beza bambwira bati yakubwira ikindi nabwo wari kwemera, ariko ubwo kubwiye ati jya muri Yorodani gemera ujyeyo. Buriya nizo za fapa na za abana izo nzuzu uvuga uwo muhanuzi nawe sarazizi wenda, ariko aho yakubwiye hajye urakira bamugira inama. Nagira ngo tuze kubasengera mugira abajyanama beza. Ugire umujyanama uzakuyobora mu nzira yo kwezwa, ugire umujyanama uzakumenyesha icyaha no kukireka, ugire umujyanama uzakubwira yuko wakoze amakosa. Abantu bakunda abantu batababwiza ukuri ahubwo bababeshya, ahubwo kunda ukubwiza ukuri nubwo byaba bibabaje, nubwo byaba biri bugabanure icyubahiro cyawe, ariko ubyemere bizakuremera amashimwe. Aho niho nshaka kugera, bizakuremera umunezero, bizaguha umubiri muzima kandi bizakubakira ubuzima bwiza bw'iteka ryose. Ajyamo aremera ajya muri Yorodani yibiramo karindwi, hanyuma avayo umubiri we wabaye nk'uruhinja. Amashimwe naho ava rero, avuyemo amashimwe yahise yirema, amashimwe amubana menshi, atangira gushimira wa mwana w'umukobwa wamugiriye inama, ashimira abajyanama be bamugiriye inama, ashimira umugore we wamugiriye inama, ashaka no gutanga amashimwe noneho kuri Elisa. Ariko asanga Elisa ntabwo ari bwakira amaturo ye kugira ngo atazayamucyurira, cyangwa akavuga ati nubwo bafite Imana ariko barakennye, nubwo basenga bikaba ariko bafite n'ibindi bibazo, ashaka kumwereka yuko Imana ye ihagije. Aramubwira ati amaturo yawe yigumanire, ntabyo nakira, waruje urwaye none urakize, taha rero ujye gushima iyo Mana yagukijije. None amashimwe ariyongera agenda anezerewe cyane. Bisobanuye iki rero? Mu buzima bwo kwezwa niho haba amashimwe. Haleluya. Mu buzima bwo kwezwa, mu buzima bwo kubana n'Imana, aho niho hava amashimwe. Ba bantu bakunda gushima Imana cyane, ba bantu baba bafite amashimwe buri mwanya, buriya nuko ayo mashimwe abaturuka mu mutima ukiranuka, mu mutima ukeye. Bene data, nagira ngo mbabwire yuko imbuto z'abakijijwe mukwiriye kongeramo no kwezwa.
kwezwa bikwiriye kuranga abantu bakishijwe. Kwezwa buri mwanya, gutunga umutima utakurega ikibi, gutunga umutima wuzuyemo gukiranuka, wuzuyemo kubana n'Imana. Biraza kuguhesha ubwenge, biraza kuguhesha ubwiza bw'Imana, biraza kuguhesha imibereho, bizana guhesha amashimwe ubuzima bwiza. Ubwo mwaba imbata z'Imana rero, mwifite imbuto zanyu arizo kwezwa kwanyu, kandi amaherezo yanyu n'ubugingo buhoraho. Tugusengere wewe ushaka kwakira kwezwa, tugusengere wewe ushaka kwakira Yesu ngo akubere umwami n'umukiza, tugusengere wewe wavuye mwitorero ry'Imana kwaba warakoze ibyaha, kwaba warakoze ibyaha, kwaba waragiye mu byaha bitandukanye, umwuka wera akakuvaho, ubwiza bw'Imana bukakuvaho. Twongere tukubwire yuko Imana yacu ikiri ku ntebe y'imbabazi, iracyababarira, kandi abashaka kwinjira mu nzira y'agakiza nta handi banyura, nta yindi nzira, ni nzira ya Yesu yonyine, inzira y'umusaraba, inzira yo kwemera kwihana, inzira yo kwemera kwatura, hanyuma Imana ikakubabarira. Abemera ko dusenga n'abashaka kwezwa, nagira ngo uyu mwanya tuwufate nk'umwanya wo gusenga, nk'umwanya w'icyubahiro, byo wari urimo byose bireke, hanyuma dusenga Imana, twakire ijambo ry'ubugingo, ijambo mu mitima yacu ritubwiye yuko twifuza kwezwa mu mitima yacu. Imana ibahe umugisha, dusenga Imana, kandi Uwiteka ubwo wemeye cyaha cyawe Imana irakubabarira. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, katugusengere uzamuye ikiganza. Mwami Imana yacu, turagushimiye kubwa ijambo ryawe rizima, turagushimiye kubwa ijambo ryawe ririmo ubuzima. Ijambo ryawe ratubwiye ngo ubwo twamaze kubimbata z'Imana, ubwo twamaze kubimbata za Uwiteka, twifitiye imbuto zacu arizo kwezwa kwacu, kandi amaherezo yacu akazaba ubugingo buhoraho. Tubonye umusaruro uva mu kwezwa, mu kubana nawe, mu kwanga gukora icyaha, mu kwanga guhemuka. Tuzakura ubwenge, tuzakura imibereho, tuzakura amashimwe, tuzakura ubwiza bwawe. Ushoboze buri wese mwami wakire neza iri jambo, kandi umwuka wera komeze kurivomerera kugira ngo imbuto zaryo zikomeze ziboneke kugeza ku bugingo buhoraho. Tubisabye Imana ibabarira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Amazi meshi ni yazimye urukundo ngunda, imigezi yisuka nayo ntiyarutembana. Amazi meshi ni yazimye urukundo cyagenwe ngutisha Esawu, yo gawa n'umugisha wa Yakobo, umpindurire izina ungira umuragwa w'ijuru. Igihe cya I'm
Kora
Nebukadinezaru ngami wibaburoni Ishize juru imanira mugaya Imukora mu mutwe ajya kurisha nk'inyamaswa Ngo kwishira hejuru imana Nebukadinezaru ngami wibaburoni Ishize juru Imanira mugaya imukora mu mutwe atakurisha inyamaswa ngo gushira hejuru imana nabari twebwe izina ryawe banga ishimwe hejuru icyubahiro cyakiganze nabari twebwe Imbaraga zawe ziganze Nabari twebwe, aho izina ryawe ryari habwe icyubahiro